kubwa walikuwa na grand prêtre JP na Novo Marara. JP ikaze mu kiganiro ngoro wa mwiza. Urakoze cyane Christina, ntago nari nzi ko nawe wamaze kumenya ko ndiro grand prêtre ni Jean Pierre. Rero urakoze cyane shuje n'abatwumva n'abakuri iki kiganiro, murakoze. Urakoze cyane JP. Ngo ikaze mu kiganiro nawe. Ndagusuhuje Christine, ndasuhuza kandi na JP, nasuhuza n'abatiza amata, ariko Grand Prêtre ni? Grand Prêtre. Ewo ni umwigisha mukuru. Umwigisha mukuru, papa muri make. Grand Prêtre. Ewo ni umwigisha mukuru. Ni iki cya Grand Prêtre. Okay. Urakoze cyane Christine, urakoze. Ariko rero ese uko wari umaze iminsi wari waraburiye ihema? Twari tugukumbuye. Nanjye nafashe ikiruhuko ibintu by'Abanyarwanda wabiheramo. Ibyo ni akaruda gato. Akaruda gato. Twishimiye kongera kukumva Christina kandi tuguhaye ikaze. Urakoze cyane. Urakoze cyane. Dutumira no mu kiganiro ya. Urakoze cyane JP. Nubwo nawe kudasuhuza abatwumva. Ako nabasuhuje kibazo navugaga ngo akaruda gatoya niyo mpamvu barabuze. Urayumvira JP yakugize umuntu w'abarafinda. Yakugize umuntu wose kikuwa Fred uwo bita barafinda buriya. Barafinda buriya tubyumva kimwe buriya. Barafinda niyo position mwenyewe, attention. Abantu benshi nsigaye numva bamukunda cyane, bavugisha ukuri cyane cyane, ariko umugore we ngo asigaye nawe ashiririye, numvise abantu babiri ngo ni first lady. Yes. Urakoze cyane. Uyu munsi ndagira ngo tugaruke ku makuru agezweho muri rusange, ariko ndagira ngo mbanze nti Novo Marara feedback ku kiganiro twakoze, aho yatubwiraga uko abona abategarugori mu nteko ishinga amategeko mu Rwanda ukuntu basuzuguwe mu Rwanda. Hari umuntu w'umunteko watwandikiye ngira ngo nshimwe cyane kuri iyi feedback yaduhaye mu kiganiro, yashimye ariko yananenze. Ndagira ngo mpe Nobu iyi feedback. Yavuze ati umbarize Marara uko abona abagabo tuba twicaranye muri iyo nteko, ese bo babahari uburyo baba bakora akazi bahawe gutandukanye natwe, ese bo bahawe ako kazi bate? Ko nshimye ko yatubwiye ko ako dukora ari akandi yo bwana, wo iyo ndiyo bwana yaba itarabageraho cyangwa itabareba. Umumbarizi, urakoze Nobo. Ijambo ni ryawe. Abagabo bo nta ndiyo bwana bazi muri iriya nteko. Ni bangaze. Ni bangaye se nyine, uko bangana kose niyo baba ari umwe, nta ndiyo bwana bo. Ntabwo ngiye kujya mu matiku y'abadepite kuko babayeho mu matiku. Ariko icyo nakubwira ni uko abagabo bo arimo kumbaza uwo nguwo niba wari umugore cyangwa ari umugabo, agomba kumenya ko abo bagabo arimo kumbaza ari nabo baba barashyigikiye yuko bazana abadamu benshi bo guceceka. So ntabwo rero abagabo ni indwara muri pararema, hanyuma abagore bakaba side effects. Ni ukuvuga side effect bazita iki? Icyorezo se? No. Side effect ni ibyuririzi byose se si kimwe? Ni kimwe n'ibyorezo, ni nk'ibyo byose. So buriya rero iyo kuvura indwara biroroha, ariko kuvura ibyuririzi hari igihe bigora, kuko iyo ugabanyije imiti indwara irakomera. Noneho hari n'igihe tugomba gutanga indi miti yo kuvura ibyuririzi. Ibyuririzi biba byinshi kuruta indwara. Symptoms hari igihe iba ari nka symptom imwe, watangira kuvura indwara ari symptom ugasanga ibyuririzi bibaye bitatu. Nuko niko pararema y'u Rwanda imeze. Ntabwo rero bitabuza kubura amahoro. Okay, nubwo ndakohereza ndangu forwarding inyandiko yose kuko ni ndende, kandi ntabwo ngiye kuyisoma yose hano kuri radio. Muzaganira gusoma ibintu byavuye muri pararema y'u Rwanda.
bazabyohereze Kambanda na Himbara. Yeah. Okay. Ariko bishobotse wayisoma ukamubwira icyo bitekerezaho. Nge natumitse nicyo igikuru kumba natumitse. Tukiri kuri sije y'abadamu, hari abantu bari kuvuga ko nguriya mudamu Maître Evode Uwizeyimana yasunitse ngo baba baramumuteze, ndagira ngo numve icyo mubivugaho. Depi. Urakoze cyane Christina. Njye ikintu nabivugaho nuko biragaragara yuko njye ku giti cyanjye, uko bingaragarira izi ngizi ni analyse zanjye ku giti cyanjye, nuko bigaragara ko Evode yatezwe umutego, kubera ko nkurikije ibyo numvise uriya mudamu yavuze, ntago bihura kabisa. Nta nubwo ubona bashobora kuba baramubriefinze cyangwa baramubwiye ibyo agomba kuvuga, ariko uko yabivuze, uretse ko nabonye ari n'umuntu w'umunyakuri cyane, kandi ugize ibyo bamubwiye si ibyo yivugiye cyangwa se uko byagenze, kubera ko hari aho avuga yuko bikimara kuba yahise abona umuntu bakorana, amusiga kuri post yari ariho kugira ngo ajye kurira, kandi uwo muntu ntiyari yakoze. Oya, harimo bari babiri. Umwe yari afite donc nawe ndamugarukaho donc umwe yari afite imbunda, ariko ngo biba yagiye muri toilette. Ahubwo biranashoboka yuko yaza kuza kuba ari aho ngaho, kubera ko yagendanaga imbunda, Evode yawe yararusimbutse wenda baramwishe, nta wabimenye. Ariko njyewe aho ngaho ndunguka byumva JP mbabarira guce mu ijambo. Ni gute kubera ko Evode ni ministre, sibyo? Ni gute utega umutego? Urumva byagora. Nta nubwo waba ukeneye kumutega umutego, kubera ko aba yawiteze we wenyine, yajyaga hehe ntaba escort afite? Urakoze cyane Christina, kandi ngiye rwose ndakunda nkwemerera yuko unaburanira abadamu, ariko rero none se urashaka kumbwira yuko uwo muministri abo ba sekirite batari bazi kandi bashinzwe gukora hariya, umuministri nka Evode wagize wahinduye constitution, ni gute yaba atazwi ku buryo wa mugani banamubonerana? Ese ubundi umugore asa ku mugabo byagenze bite? Umva nyine uriya mudamu yarivugiye ngo yabonaga asa nk'umuntu usanzwe. Urumva nimba ari ministre wacitse aba escort be, ubwo nawe nyine yambaye nk'umuntu usanzwe, uriya wenda yamubonye nk'umuntu w'umuhasla usanzwe mu mujyi, umuvunjayi. kamem tujye tubyemera yuko muri kiriya gihugu iyo bagushyira hejuru bagushyira hasi. Nge ntekereza ko donc uriya musore bamuteze imitego, kandi bamutega imitego gusa ntiyanafata neza, kubera ko niyo ubonye ikintu ashobora kuba yarirukaniwe, ntabwo jye ku giti cyanjye nshyigikiye ko umuntu ahohotera abadamu, kubera ko guhohotera abadamu turabakunda, nimwe mutubyara, nimwe bashiki bacu, ntabwo ari byiza. Ariko rero noneho njyewe ikintu njye kirambona, kubera ko buryo iyo tugiye kwanariza ikintu cyabaye, tujye dukuramo amarangamutima kandi tuvugisha ukuri, turase ku ngingo. Njye ntabwo nigeze nsobanukirwa ahantu kamemuretse ko wenda hari ibintu umuntu adashobora kuvugira kuri radio nk'iyi ngiyi, ese ubundi bagufata ku rutugu ukababara ahandi hantu gute, mu bindi bice bikure biri ku ruti? Icyo ni ikibazo cya mbere abantu bakwibaza. Noneho ndakugarukaho kuri icyo ngicyo, uretse nobo reka nkubaze, ni koko UJP ntabeshye Evode? Hari uwamwirukanye? Si we wivanye, si we watanze demisiyo? Hari uwamwirukanye? None se Kristi, ko twese dukorera amakuru hamwe kubizi nawe, ntuze dusubiye inyuma gatoya ku makuru yavuzwe n'uriya mugabo wavuze ko babatega imitego bahora basimbuka buri munsi. None se uriya ko wabaye umushibuka, nimba waramufashe bakamubwira bati dore turabona nta kundi, kandi ibyo yagombaga gukora nk'umuntu wenda tuvuge nimba kuko yari yakoze ikosa, ibyo yagombaga gukora nko kwapologizinga, gutanga indishyi z'akababaro, kugira gute, kwishyura telefone y'abandi, umudamu yavuze ko yari yabikoze. Ikindi kandi umudamu akavuga ati jyewe sinamwifurizaga yuko yabura akazi, kubera ko nanjye ndamutse mbuze akazi byagira byambabaza. Mu by'ukuri rero wenda namwe muravuga uko mubyumva, ariko njyewe iyo ni imyumvire yanjye,
kuko ntago numva ukuntu coincidence yo kuba abantu babiri bakoraga umwe akaba ari muri toilette undi akaba ari wenyine ariko intuze ikintu cyamubaho agahita abona umuntu iruhande rwe uhita amusimbura kugira ngo ajye kurira iyo coincidence ndumva iteye ubwoba ndumva uko guhuza biteye ubwoba twa dukomeze nge numva nibyo ngibyo nabivugaho aho rwose sinemeranya nawe urabogamye uriya mugore nge nabonye yaravugishije ukuri ariko reka na nobo ijambo ambwire nimba Evode baramwirukanye uko tubizi hari uwamwirukanye si we wivanye ku kazi nobo icya mbere tugomba kureba tukirinda cyane kwibanda kuri iyo incident igikorwa cyabaye kuri uwo munsi aho Evode yubitse imbehe ubwe yamugaburiraga tukareba Evode yageze i Rwanda ate yabaye minisitiri ate ese ubuminisitiri bwe igihe yari aburiho yabukoraga ate Evode tutagiye gutinda ku byo abantu benshi bakunze kutindaho byo kuvuga amagambo yavugaga ngo akiri hanze tukibanda cyane ku cyatumye agera aho yari ageze minisitiri w'ubucamanza wari uriho mbere y'uko Businjaza ariwe Karugarama yaravuze ngo azi neza ko Perezida Kagame ari umunyakuri ngo ntago azafata manda ya gatatu mu magambo Kagame yamwibwiriye ubwe bari kumwe mu rugwiro yamuhamagaje yaramubwiye ati ikintu gituma uvuga ko ntazafata manda ya gatatu wowe kandi ukiri ushaka kuba minisitiri ushaka no kuzaba minisitiri muri leta ya manda ya gatatu ni iki Karugarama reba hasi bamubikira imbehe bamwohereza mu rugo n'ubu ngubu yicaye mu rugo ahubwo umuhungu we ni we ukora mu rugwiro akaba ari nawe umukurikirana ibyo byabaye ko Tarasisi Karugarama yarenze umurongo ashaka kwerekana ko Kagame ari umunyakuri ariko abyerekana mu buryo bwo kuba avuze ibitavugwa nko kuvuga ko atazafata manda ya gatatu akazi ka Karugarama karangiriye aho ngaho na Dani Munyuza yajyaga ajya kwa Karugarama akajya kumubaza amagambo bakanohereza n'abapolisi bo kujya kumubaza amagambo kugeza aho Karugarama yigeze no kuvuga ngo umuntu uzongera kuza hano ngo nzamuniga dupfane mu nzu ngo nakoreye FPR imyaka myinshi ngo nimba ntakiri minisitiri mureke kuguma kuza kumbaza amateshwa yanyu Dani Munyuza aramuseka aramubwira ati nta muntu uzongera kugaruka aho ngaho baha umuhungu w'akazi mu rugwiro ni nawe utanga raporo z'ibyo Karugarama arimo ariko arasurwa yibera mu nzu ariko icyo nshaka kugaragariza ndashaka kugaragariza ukuntu uwerekanaga ko Kagame ari umunyakuri yabizize kubera ko ukuri kwa Kagame atarakuzi hanyuma Businjaza yagiyeho ubwo ngubwo Karugarama yavuyeho anavanaho n'abandi ba royals n'abacamanza bari bashinzwe kuzahindura itegeko nshinga bose ajyana nabo kuko bumvaga ko imitekerereze yabo idahuye n'ibyo Kagame ashaka nibwo bazanye Businjaza amaze kujyaho ikintu cya mbere yakoze ni ukuzana uriya Evode Evode ageze hariya nk'uko yivugiye ubwe ko atakorera opozisi y'ikennye kandi hari abari muri leta bakize ati sinahakwa n'abakennye kandi abakize bahari bamuha akazi ko guhindura constitution biranamwoherohera cyane kuko FPR yari bifitemo ingufu article 101 arayihindura akazi arakarangije kugeza habereye state minister amaze kuba state minister
yagaragaye cyane muri media akoresha amagambo adasanzwe. Amagambo yavuze ndibaza ko twayavuze no mu kiganiro gishize aho yasuzugwe aba bishop asuzugura abanyamakuru kandi ibintu yakoraga byose amagambo yakoze yakoreshaga yose ntabwo yitirirwaga Evode gusa yitirirwaga FPL kuko ni leta yayo arimo gukorera ariko nkuko nigeze no kubivuga nti Evode umuntu nka Evode cyangwa se umuntu nkuri ya bamoriki n'abantu bakenerwa na za leta zose zishobora kujyaho kuko baba ari ibikoresho so kuba rero akazi ke yarakarangije ubundi nta kintu leta imukeneyeho kuko nta kandi kazafite ko kuyikorera ubu ngubu kuba rero imyitwarire ye hari ukuntu yabangamiraga media ikabangamira abandi bayobozi bivuga ko ubukubaganyi bwe igihe bugaragariye umuntu uwo ari we wese polisi ishobora kubuhagurukiraho ikamufatira ibyemezo nk'ibyifatira abandi kuko hagwe Voda ari ukubaganyi wenyine mu baminisitiri b'u Rwanda hari abaminisitiri benshi bavuga ibitavugwa sinzi uwo navuganaga nawe mu kanya mbwira ati kabarebe kwajya avuga n'ibintu bikisenya igihugu kuki we ntawe ujya bimubaza nuko ababivuga kubera interes za FPL ariko ku bintu byerekeranye n'ibikorwa bya Evode ahanini bibari birimo kudiscreditinga ka capacity ya FPL kuko naguha ziriya incidents zose zagiye ziba zo navugaga haruguru noneho hakazamwo kuko mwe murimo kuvuga ngo Evode ngo yari yacitse abasekiritebe Evode ntabwo yigeze acika abasekiritebe abamanya abapolisi bamurinda arababwira ati hari aho ngiye munyihorere ntabwo yabacitse kuko yari agiye gushaka amafaranga mu mashini amafaranga yo gukoresha na kuri kesi bayita kesi sosiali bayita plaza ngo nibari pension plaza aho yari agiye ku mashini gukuramo amafaranga maze niho yahuriye n'ibibazo mu bibazo yahuye nabyo harimo kwanga gucekingwa noneho bikazamwo na kwa guhubuka kwe nka kuri yahubuka mu magambo byabaye ngombwa ko ahubuka physically ariko rero bihurirana n'uko bari basanzwe bamukeneye buriya yashoboraga no gusinikira mugore ntihagire n'ubimenye ariko ugomba kwibaza Evode yasinitse umugore abanyamakuru bari bahari hari umusirikare umugenzi w'uwo mugore bakorana ufite imbunda kandi umugore yivugira ko ngo by'amahirwe hari yari afite imbunda ngo yari ari muri toilette so iyo coincidence ni kuvuga bidasanzwe ibintu bigahurirana aho hari umuntu ufite imbunda basanzwe bakorana ubwo ashobora kuba ari inkeragutabara kuko ziba ziri ahantu hose cyangwa ashobora no kuba ari muri special branch noneho bigahurirana no kuba hari n'abanyamakuru bagomba gufotora bigahita bisohoka uwo mwanya ni ukuvuga ngo Evode nubwo atari afite abasekirite be yari afite ahubwo abandi bamugendaho atazi so ubundi umuntu nka Evode ikintu atabashije kumenya ni uko agomba kwitwararika imyifatire yagombaga kuba indakemwa nakaba n'ubuziranenge ubu ngubu Evode afite ikibazo gikomeye cyane ku buryo niyo yavuga ko agiye gutangira guhinga urusenda ntabwo rwakwera niyo yavuga ko acuruza amakara nanga akajya no gucuruza amavuta ntabwo yabishobora kuko icyo yakora cyose bavuga ko kidafite ubuziranenge Evode afite ibibazo bikomeye cyane kuko ubundi muri FPL bavuga ko ngo yitesheje agaciro noneho agakomeza akadiringana n'urwo rubanza rwo ariko kuvuga ko bari bamuteze birashoboka njye navuga ko bamugendagaho bategereje aho azakosereza kandi ntabwo ari igitangaza niyo yaba atari Evode akaba ari undi mu minisitiri akagenda akajya kuko Evode wasanzwe ifitiye amadosiye ye n'ubundi leta yabaga ishaka ukuntu izamwikuraho ariko abaye ari n'undi mu minisitiri usanzwe azwiho ubuziranenge
akajya mu republiki ahantu ku karubanda agasunikana n'abadamu ntabwo bakikwiye kuba ministiri aba yitesheje agaciro niyo haba hano hari mu ministiri hano wawundi wakundanaga na Kagame bamwitaga nde wajyaga duteza urugo hano ashakisha aduteza ibibazo Andrew Mitchell. Andrew Mitchell nawe yakoze ibintu nk'ibyo hano hazana n'igare anyura kuri ku muryango ago ahashwana n'abasekirite uzongera umubone byararangiye so iyo wabaye ministiri ugomba kwirinda kwifata nk'umuntu w'ibantu usanzwe kuko uba ugomba gutanga urugero mu bantu uyobora so Evode ntabwo nibaza ko tugomba kumutindaho cyane baba bari basanzwe bamurwaye baba batari bamurwaye yabahaye icyuho niko nabikubwira niyo baba baramuteze umutego byari byose ntabwo bateze umutego ako kaboko ke kakubise umudamu exactly niyo yaba atari umudamu niyo yakaba yari jyewe nabyo yabize JP hari icyo wongeraho uranyuzwe uremeye noneho njyewe ubundi reka nkubwire mwana njye ndi ntagondwa ntabanyapfa kwemera jyewe intuzi jyewe analize zanjye nuko nguko ziteye ntago nuko nemera ibintu ntago mbuze undi muntu kubona uko bitari cyangwa se ntacyo numva nongeraho kubyo navuze ndumva ibyo navuze ariko nguko mbibona ubwo ndi nama babibona uko biri nabyo nta kibazo we can agree to disagree okay JP tugere rero ku yindi ku ngingo ikurikira mwaba mwumvishe amakuru abaryamana umuhanzi Ben Rutabana JP njyewe kubijyanye n'uriya muvandimwe Ben Rutabana impirimbanyi ya demokarasi nyayo icyo namuvugaho nuko nuko nzi neza ko abantu benshi including myself turi kugerageza kureba uburyo yaboneka cyangwa se atanyerezwe cyangwa se niba yarananyerejwe tukamenya iherezo rye kubera yuko nta utwika inzu ngo ahishe umwotsi turashaka kumenya uko ibya Ben Rutabana byagenze niba ariho tukamenya tukabona proof ko ariho niba kandi atakiriho nabwo tukamenya ko atakiriho ariko dukomeje abamupfukamira no kumusengera kugira ngo atarigiswa cyangwa se niba kiriho azaboneke turacyapfukamye turi ku mavi turacyamusengera kugira ngo Imana nyine ikize ubugingo bwe ngayo nguko nge nuko nguko mbibona okay wakoze cyane JP Noble nawe wubishe ikiganiro cy'abaryankuna ikiganiro cy'abaryankuna nacyumvise ariko ntabwo gisobanutse kubera ko abaryankuna amakuru batangaza ni amakuru RNC imaze iminsi itangaza ubwayo kandi RNC ikaba yarashyizwe mu majwi cyane mu ibura rya Rutabana ubusanzwe Rutabana kibura habayeho amakuru atandukanye yatangazwaga n'abayobozi ba RNC bamwe babanje kuvuga ko ngo yarigumuye kuri Kayumba abandi bavuga ko ngo yari afite gahunda ngo yo gutwara ingabo zari za Kayumba icyo gihe ngo akaba yari yaciyemo ibice abantu ba Kayumba abandi bakavuga ko ngo yari afite ibyo byaravuzwe kabisa ngo yari afite amatwara ngo yo gucamwa abanyarwanda ibice ngo yanga abanyarwanda bakomoka mu bwoko bw'abahutu bakavuga ko ngo bamujyanye ngo kumuha amahugurwa ngo yo gukunda abahutu yakoranye n'abatigana nabo hakurikiraho nanone amakuru yavugaga ko ngo yabuze akaba yaratwaye ingabo igice kimwe cy'abasirikare ba Kayumba ngo akabajyana ngo ntawe uzahari abandi nabo baje gukurikiraho baza bavuga ko batumvikana na RNC kubera ko izi neza ukuntu yabuze abo bakaba bari mu gipande cya Jean Paul
barimo n'igipande cy'umuryango wa Rutabana. Nyuma y'ibyo hakurikiyeho ko abayobozi ba RNC noneho baza bagatangira gutangaza ko ngo Jean Paul ngo yavuganye na Makenga, uri Makenga wa niba ari umunyamurenge w'Umusimbizi wo muri Congo, ngo bakoherezayo Rutabana ngo kugira ngo ajye kumuguraho imbunda. Ngo ibyo bintu byose byagiye bihita, ngo baza noneho kuzana igihuha cyo kuvuga ko ngo Jean Paul ariwe wafatishije Rutabana. Cyakora kandi Jean Paul akabihakana ndetse akerekana ko atashoboraga gufatisha Rutabana, kuko ahubwo Rutabana ababajwe n'ukuntu yabuze bitewe na bamwe mu bo Kayumba yakoreshaga aribo bantwari ngo bari bari muri Uganda, ndetse biza no kuzamwo Robert Higiro nawe bavugaga ko ngo yagiye Uganda ngo ari ugomba guhagarara ingabo za Kayumba, aho Rutabana naniwe kumvikanira na Kayumba, dore ko ngo Rutabana yavugaga ati Kayumba uri muri Afrika y'Epfo ukomeza kwitwarira amafaranga ariko ntagira icyafasha ngo abasore n'inkumi bari bari muri Congo ngo baratwaweyo kugira ngo babe ingabo. Ibyo byose byaravuzwe birahita, noneho biza kuba nk'uko habayeho gucikamwe ibice cyane kwa RNC, abantu benshi bayivaho, ndetse bisa nk'aho na komunite zabo mu bihugu bitandukanye nka Canada no mu Bubiligi habayeho gucikamwe ibice kwabo bayoboke ba RNC. So impamvu nimo kuvuga ibi rero ni ukugira ngo nkora analyse y'ibiri kuvugirwa kuri baryanku ningiye. Baryanku na iravuga ko ngo Rutabana ngo yagiye Bugande ngo avugana aba bavuganye nabo, ariko ngo bakerekana ko Kayumba ngo atarabizi, hanyuma ngo akaza kujya kwa Pasteur Nyirigira ariho yavanye n'umuhungu we Felix ngo bakerekeza Ibunagana, ari naho ngo bahise bajya guhura na Makenga ngo bagire bagasanga y'abasirikare b'u Rwanda bakamushyira muri pickup y'umweru ngo bakamujyana i Kigali. Ibyo nabyo ni iyindi scenario ije, ariko ikaba izamwe n'abaryanku. N'abaryanku na nibande? Abaryanku na niba Cassien Ntamuhanga. Cassien Ntamuhanga wacitse muri gereza i Kigali akavayo abifashijwemo na Sankara n'abandi bayoboke icyo gihe bari abantu ba RRM, yagera Mozambique akananirwa kumvikana na Sankara akasanga Kayumba, ariko mu gukora abaryanku nabe akaba ari n'umuyoboke wa RNC. So ni ukuvuga amakuru arimo kuvugwa n'abaryanku na amakuru bahawe na RNC, ntabwo ari amakuru batohoje. Ibyo rero bikerekana ko ari nanone kampanye na politike ya RNC yo gukomeza kuburabuza abayoboke bayo, dore ko ayo makuru amaze gusakara ku mbuga zose, ariko arasakazwa n'abayoboke ba RNC. Nta muryanku na numwe urimo kuyasakaza, arazanwa n'abasigaranye na Kayumba, abitwa ba Kigenza, abitwa ba Bandu n'indi Bisamaza, ba Serije, nibo barimo kwerekana ibyo ngibyo, ariko ahanini nta muryanku urimo kubitangaza. So ni ukuvuga yifashishije abaryankuna kugira ngo bavugireyo ibintu bashobora kuvuga kugira ngo bifashe Kayumba gukomeza kuyobya abantu. Ukamaze uti se noneho Rutabana rihe? Amakuru abaryankuna bavuga 50% niyo, ariko 50% yindi ni ikinyoma, kuko Rutabana igihe yari ari Bugande yahamaze iminsi, ndetse yabaga arara ahantu bita Rungujya na Kabusu, hariya hagana za Rubaga niho yakodeshaga inzu ahantu habiri hatandukanye. Ahavuye koko ntago babeshya yagiye kwa Nyirigira, ariko ikintu babeshya ni ukuvuga ngo Rutabana yavuga kuri telefone. Rutabana ari Uganda ntabwo yakominikaga,
kubera iki kubera ko na Uganda ntabwo yamwemerera gukomereka ikindi cyaka tatu ugomba kumenya nuko Rutabana yari afite amafaranga ariko yari yanze ko bayohereza kwa Kayumba ayo mafaranga ari nayo yaryaga Kayumba na muramuwe kandi nanone bakaribwa nuko Rutabana yari afite muri abo basore bose bari muri Congo bari abasore begereye Rutabana cyane kuruta uko begereye Kayumba dore ko Rutabana we yananiranye nabo benshi ndetse n'abandi bari abantu yakora uko ashoboye kugira ngo babashe kubaho dore ko Kayumba ifaranga ryose abonye ritamuvaho ibyo ni nabyo Rutabana yapfuye na Kayumba kuko icyo gihe yabashaga gukora mu buvuma akajya Buganda akabonana n'abaturage bose batandukanye ari nabyo byarakaje Kagame cyane kuko abaturage b'abanyarwanda bari Uganda bose bari bafite gahunda yo gufasha RNC ariko batiyumvamo Kayumba batabona kuko ntago yigeze akandagira Uganda so ikintu rero ngiye nshaka kugaragariza nuko Rutabana avuye kwa Nyirigira koko ntago babeshya yajyanye n'imodoka ya Nyirigira ndetse ajyana na Felix Muhungu wa Nyirigira ariko ageze muri Congo ntabwo yagiye kwa Makenga ahubwo yagiye aho abasirikare ba Kayumba bari bare naho Richard yarari uwo Richard bavuga ngo wari major ngo akigira colonel abo basirikare bose bari Richard ntago bumvikanaga na Kayumba ariko hari abandi bakivugana na Ntwari wa Kayumba ndetse banavugana ageze rero ari nabo bavuganaga na Rashid ari we Sande kandi wemera Kayumba ikibazo cyavutse rero nuko agezeyo yabatangarije ko bagomba kwibagirwa Kayumba dore ko hari harimwo benshi bagiyeyo nanone biyumvamo Kayumba amakuru dufite nuko nyuma yaho batangarije ko bagomba kwibagirwa Kayumba bagakora akazi ko gushakisha ikintu bazitahira niho basubiraniyemo mu gusubiranamo kwabo icyakurikiyeho nuko benshi muri bo bagarutse Uganda ariko Rutabana ntabwo yagarutse baratorongera bamwe bagaruka Uganda abagarutse Uganda yarabafashira abafunga ntabwo ni nayo mpamvu mu kiganiro cyanjye Rutabana kibura narababwiye ngo Uganda izadusobanurire ukuntu icyabaye kuri Rutabana kubera ko abagarutse muri Uganda bose barabafataga sema ikabajyana kandi aribo bafite amakuru y'ibyabaye kuri Rutabana na bagenzi be so isubiranamo ryabayeho ni Ntwari na Uganda barizi icyakurikiyeho Uganda yarabirukanye bose ku butaka bw'Uganda ibabuza no kongera kuhakorera izo politike zabo nabo ngabo ba Ntwari bose barirukanka baratorongera n'uwo Gasisi n'uza Robert nawe aratorongera n'abasigaye hariya b'abanyayuganda bababwira ko uzongera gukora inama wese bazamufunga so ibyo rero ntabwo babyitanda baryankura ntago babivuga ariko kuvuga ngo ndaguha izindi ngero zikwereka ko kuba Rutabana yaba ari Kigali byaba ari ihurizo icya mbere Makenga ntabwo akorana na Kigali na gato kubera iki kubera ko Kigali ayishinja ko yamwicishirije bene wabo ndetse nawe ikamushuka aba mu misozi asigaranye abasirikare bari hagati y'ijana 150 na 200 ikintu bakora barazinduka bagakora uburinzi bakajya no guhaha no bakiba n'abaturage bakarya bakaryama nta kindi bakora nta gahunda bafite yo kurwanya Kongo Makenga ararwaye cyane ku buryo bahora bajya Uganda kumushakira imiti ntago imiti yiva i Rwanda imiti ye iva Uganda so ni ukuvuga abanyayuganda bakurikirana Makenga ku buryo ahantu ari nta nubwo umunyarwanda ashobora kuhagera kubera ko ni hafi ya Uganda
kandi hagati ye n'u Rwanda hari nanone Uganda hari brigade y'abasirikare ba Uganda bazungurutse kuko ni strategic point na ahantu u Rwanda rushobora gukoresha gutera Uganda so hari abasirikare ba Uganda benshi cyane ni nayo mpamvu na nuwo nguwo Rutabana yabashije kuhanyura akabasha kujya kureba abantu ba Kayumba. So ikintu cya mbere nkwereka nuko Makenga nta kintu avuga n'u Rwanda nta na contact afitanye n'u Rwanda nta nubwo abasirikare b'u Rwanda bashobora kumugeraho nta nubwo na ubwe abasha no yitaye cyane ku buzima bwe kubera n'umurwayi umeze nabi ntabwo ashobora kuba yajya muri izo businesses zo kujya gutanga Rutabana ngo narashike ikindi nanone ugomba kwitegereza nuko u Rwanda kuba rwakorosinga rukinjira Bunagana no kuvuga ruba rwaciye hagati y'abasirikare ba Uganda kandi ntago bishoboka. So ibintu rero byerekeranye no kuvuga ngo baraje ngo atungukira hariya ngo barabashyira mu modoka ngo babajyana i Kigali ahubwo si imodoka yazagira i Kigali ryari inyuze hari n'ibintu bidasobanutse. Ubundi se Rutabana we impamvu yava hariya akerekeza kwa Makenga ataragira muri defense ze ni iyihe? Aramutse agiye hariya ahantu hambere agomba kubanza kubasha kubanza kugera ni ukubanza kugera muri defense zawe yagiye kureba ntago ari ukubanza kujya kubonana na Makenga. Ikindi nanone Rutabana n'umusirikare ntago bibaho ko ushobora kujya guhura na n'umuntu urebo utarigera uhura nawe na rimwe ngo ugende gusa ngo gushyire ku mapingu kandi uri kumwe n'abasirikare. Rutabana igihe yavaga Mbarara agenda we na n'umuhungu wa Nyirigira yagiye afite aba esikoti ba Uganda basemaye ari nabo basigaye ku modoka bakaza no kuyisubiza Nyirigira. So ntabwo kuko barategereje baraheba noneho imodoka bayisubiza Nyirigira ni nabo bahaye igifunguzo Nyirigira abasemaye. So ntabwo rero ushobora kumbwira ngo Rutabana yagiye atagomba kugaruka cyangwa ngo umbwire ngo yagiye ajya muri defense ya Makenga. Ikindi nanone ushobora kuvuga ngo Rutabana yagiye ajya guhura na Makenga ngo kugira ngo agure imbunda. Imbunda ntago zigurirwa muri Congo. Igihe Uganda yemera kugufasha ntago imbunda zigurira muri Congo. Uganda ikugurira imbunda nkuko yatuguriye n'izateye Rwanda ikatugurira na misile zarasha Habyarimana. Kuki se bemeye kugufasha, bemeye kuguha inzira, bemeye guha ibikorwa byose hanyuma bagiye kukubwira ngo ugiye kugura imbunda kuri Makenga? That's all rubbish. So ibyo ni ibintu bya Kayumba n'abambari be ubwo barashaka kongera kuyobya impunzi ngo zongere zijye mu nzira yo gufatwa mu matwi bongere bababeshye batangire gufungura imyeko yabo bashyira icyaha kuri Jean Paul nkuko bamaze imyaka barangizeho icyango cy'uko nkorana na Dani. Ibyo nibyo barimo no gukorana Jean Paul n'abandi nta shingiro bifite ntago twabitindaho. Rutabana niba kiriho, niba baramufunze cyangwa se niba hari uburyo budashoboka bwabaye ku buryo Kigali mufite. Ikindi nanone ngomba kukwemeza nuko Kigali ntago bibaho ko ishobora kuba ifite Rutabana ngo kugeza uyu munsi babe bataramwerekana kuko Kigali ikintu irimo gukora muri iki gihe priorite yayo ni ukwerekana yuko ifite ubucamanza, ifite abateroriste, niba barerekanye Habibu bakerekana Sankara bakerekana nta mpamvu yatuma baterekana na Ntuzungu na Rutabana kuko ko yaba ko afite ubwenegihugu bw'Abafaransa ngo ntibyagora
Ya ariko rutabana gihafatiwe mu bikorwa bya terorisme terorisme ku isi hose ni imwe niyo yaba ari umufaransa cyangwa ari umunyamerika ariko akaba arimo gukora ibikorwa bya terorisme mu karere nta mpamvu n'imwe yatuma batamwirekana ahubwo bakanasaba ubufaransa kohereza n'abandi bafite yashinja ubwe baba bagize amahirwe cyane baba bagize amahirwe cyane ya Okay. Nikambaze JPJP ayo makuru wowe urayavuga iki? Njewe kubyo navuze ntacyo nongeraho bitewe nuko amakuru njewe nta makuru arambuye mfite yerekana ko yaba akiriho cyangwa atariho icyo nzi cyo nuko abantu babajwe nibura rye bakomeje kumusengera natwe twese dukomeje guhanga amaso no gukomeza gushakisha amakuru atwereka ko agihumeka cyangwa se ibyo ni ibyo byo gusa urakoze yeye ni askari urasenga ibiki umusikari yagiye agapfarapfa ntabwo ari ibintu byo kujya kuvuga ngo urasenga usenga ibiki yeye ni askari nafikiri ni civilian ariko abasirikare nabo umuntu agomba kubasengera nubundi bose abasirikare abanyamerika nibo basenga abasirikare arashaka kutwumvisha ko abasirikare ari robotsi cyangwa se bafite ubundi buntuza abasirikare bava amaraso ni abantu nk'abandi ahubwo hari n'abasivile bakomeye kurusha abasirikare twagiye ndagira ngo rero dusoze ikiganiro tuvuga kuri iyi virusi ngo yo mu Bushinwa na wo Miseke nawe wayanditse na igihe cyayanditse virusi ibiti byayo ubona iteye impungenge hari amakuru mwamwifiteho hari umuntu mwamuzi yaba yagezeho abanyarwanda bajyaga gukora guhaha mu Bushinwa babaye babihagaritse hari impungenge yo ko iriya virusi yakwirakwira ahantu hose hari icyo ushaka kubivugaho JP njyewe nta kintu kirekire navuga kuri iriya virusi kubera ko ni virusi iteye ubwoba icyo nzi cyo ni uko ku isi yose abantu bahanze amaso abashinwa kugira ngo batubwire aho iriya virusi yaturutse n'ukuntu abantu bayirinda bityo abantu bose bakomeze kuyirinda hano aho turi mu Bwongereza hari abantu bakeya batari benshi cyane bamaze kuba kontamine ariko rero ku kibazo kijyanye wenda n'abanyarwanda ntabwo nzi neza ko hari abanyarwanda bashobora kuba barabaye kontamine n'iyo virusi ubwo rero gusa icyo nasaba ni uko abanyarwanda twakomeza kuba vigila abantu bakirinda nyine kujya mu bice byavuzwemo iyo virusi kugira ngo itatugiraho ingaruka twese ndumva ari cyo njye nabivugaho urakoze kwisi na kumva icyo kibazo urakoze cyane JP nubu nawe iyi virusi wayivugaho iki bigenze dute ku batarabona amabwiriza twayirinda virusi iyi virusi coronavirus coronavirus ariko numvise hari kesi hari za kesi hano hari n'izindi kesi mu Faransa muri Amerika ariko ikibazo ndibaza ko abashinwa aribo yikomereye cyane coronavirus murekera mugabanya matire mugere mu modoka zanyu nimushobora mwambare bwabo ku mazuru bw'abashinwa ndibaza ko izi viruses ni viruses zisanzwe hari igihe hano higeze kubaho iterabwoba swine flu urayuka swine flu abantu bose b'ibinyamaguru ahubwo coronavirus ntibanayivuga cyane baravuga swine flu cyane ako ni gripe nyine nk'izindi ziza zikagenda ndibaza ko urukingo rwayo ruraza kuboneka mu minsi mike ariko abantu bagomba kugabanya contact ziri unnecessary ubundi mubwire na Perezida Kagame areke kuguma agenda kuko niwe ugenda cyane hari i Rwanda atazayijyana swine flu coronavirus akayijyana i Rwanda kuko niwe uhora zerera naho abantu bagomba kugabanya ingendo bakagerageza kuma muri environment isanzwe
ni ikibazo ibaze kugira ngo umukuru w'igihugu aba ari we uzana ya kuko ni uguma damba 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 cyane ok reka rero dusoreza iki kiganiro basubize ijambo umunota umwe umwe maze muduhe umwanzuro y'ibitekerezo mwatanze JP njyewe ndumva ikiganiro ntacyo nakirenzeho ndumva twavuze byinshi gusa nyine nagira ngo nshimire abantu baduteze amatwi bumvise iki kiganiro kandi mbasaba ko bakomeza kutugezaho ibitekerezo byabo cyane cyane batubwira icyo bifuza ko twavugaho amakuru bifuza ko twabagezaho bityo tugakomeza kubera ko turi hano kugira ngo dukorere rubanda ntabwo turi hano tugira ngo twikorere nkaba rero nsaba abatwumva n'abakomeza kudukurikira ko batugezaho ibitekerezo byabo nanabashimira kandi gukomeza kutwereka ko badukunda hirya no hino ku isi urakoze Christine Jean Pierre urashaka ko bagukunda urakoze nabo nawe utanga umwanzuro umwanzuro ndagushimiye Christine kandi ndashimira na JP nkashimira n'abari bateze amatwi murakoze kandi murarahagana